byambabaje bya hatare uwamwishe nawe ahitapfa n'ubundi nta kindi yakorerwa hano n'ubundi hari igihe bakubita abantu ugasanga baba biteye ku muhanda bakabambura amatelefone ikintu mwadufasha ni ukudushakira inzego z'umutekano tukabanza tukabungabunga umutekano hano mu muhanda hose kuko ahangaha si rimwe cyangwa si kabiri bakubitiye abantu amakuru y'urupfu rw'uyu musore Joseph wari usanzwe akora akazi ko gutwara abagenzi ku magare ibizwi nk'umunyonzi agakora n'akazi ko kurarizamo ndetse akaba n'umucunda rwamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu aho muri uyu murenge wa Shyogwe yasanzwe imbere y'iduka yari ariraga bikekwa ko ngo yaba yakubiswe ikintu mu mutwe arizo ntandaro zamukururiye urupfu bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko ikibazo cy'umutekano muke muri uyu murenge wa Shyogwe ngo gikomeje gukaza umurego ubwo dore ko n'ubuyobozi ahanini bibirenze ingoyi twabyise mu gitondo tuzagufata amata turangije dusanga umuntu ntawe uhari turibaza ati se umuntu yagiye he noneho umugabo umwe araza aratubwira ati se ko hari umuntu wapfuye hariya ntawe mwamumuzi turaza turareba dusanga niwe koko kandi twe twamubuze tumaze turareba dusanga bamukubise nyine ku mutwe ni nk'ikintu bamukubise usanga na karakazi kariya nimba bagasakambuye niko byagenze noneho tubona kubwira inzego z'umutekano yakamishaga hari ku mata yari umuhungu yari akiri muto yabaga kuriya mukecuru bahari haruguru yitwaga nde yitwaga Evariste irindi irindi ntabwo ndibuka Evariste nibyo nibuka mu busanzwe hano cyose cy'umutekano gihagaze gute busanzwe hano n'ubundi hari igihe bakubita abantu ugasanga baba biteye ku muhanda bakabambura amatelefone bamara kubambura amatelefone bakanabakubita bakanabambura ikintu mwadufasha ni ukudushakira inzego z'umutekano tukabanza tukabungabunga umutekano hano mu muhanda hose kuko ahangaha si rimwe cyangwa si kabiri bakubitiye abantu nari muzi we twanyonganaga dukora ibintu by'ubunyonzi yari ari muri 24 turaje kubera ryo nibera epfure yazambuye ubwo ngubwo nanjye mvuye mu mujyi sanga bamwishe ahubwo jyewe ikintu mbasha kumenya ese kuki uyu nguyu warariraga n'uriya wo hirya kuki ari batabimenye ni ukubera iki urakeka aribo baba bagize uruhare mu rupfu rwe kubera ino modoka hari igihe twazaga tugasanga harimo umuraririzi igihe cyose ikibazo rero cy'urugomo nijoro ushobora no gutambuka bagahita bakwisha ukirumenya wabyakiriye gute byambabaje bya hatare urazi umuntu mwakoranaga akazi mwaba unakeneye amayinite ukamutira amayinite akagutiza hari ikibazo urumva hari ikibazo yari afite bacyabe hari abantu buriya baba bari muri karitsiye banywa ibiyobyabwenge ugasanga ntabwo biri kugira ntabwo biri guporotija mu mutwe wabo ugasanga uwo bahuye nawe baramukubise azira ubusa nk'uriya sura yaziraga iki ko yaduhaga amata nta n'ubwo yanavanga inzoga wenda ngo ajye yasinze n'ubu ngubu niho nari ngiye gufata amata twashatse kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Shyogwe bwana Niyonzima Gustave mu gasuzuguro kenshi avuga ko nta kintu ashaka kuvugana n'itangazamakuru ngo ahubwo ibi ngibi byakagombye kubazwa ubuyobozi bw'akarere urumva abaturage ntabwo twabyakira neza ko umuyobozi aramutse abwiye nyiri botike ngo ntagire icyo atangaza urumva haba harimo ikibazo haba harimo ikibazo rwose ntabwo biba bimeze neza n'umuyobozi abuza abantu gutanga amakuru haba harimo ikibazo icyo gihe abayobozi baba bafite ikosa kuko abaturage icyo gihe bizatugiraho ingaruka hari n'ikindi kibazo gishobora kuba umuturage akabirenganiramo bivuza ko baza bavugana n'itangazamakuru niba ari amakuru ahari bakayatangaza uko utayatangaza ni ikibazo rwose ubwo ngubwo si ibyo ngibyo birashoboka ahubwo umuyobozi agomba kubivugamo ahubwo ubwo ngubwo muragomba kureba abayobozi mumenya amakuru yabo hakwibazwa impamvu umuyobozi ashaka kugira icyo atangaza ku rupfu rw'uyu murambo wari ukirimo gukorwaho iperereza ndetse ngagira na byinshi yadusobanurira ku kibazo cy'umutekano mucyo ukomeje kuvugwa muri uyu murenge wa Shyogwe n'ingamba zaba zihari gusa hagize urwego rugira icyo rutangaza ku ngamba zaba zigiye gufatwa ku mutekano mucyo uvugwa muri aka gace ngo ahanini ushingiye ku ikoreshwa ndetse n'icuruzwa ry'ibiyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cataha ubwo twakoraga iyi nkuru hari hakomeje gukorwa iperereza dore ko hari hamaze kugera abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB
polisi ndetse n'izindi nzego z'umutekano n'abamwe mu bayobozi bo muri aka karere ka Muhanga. Amakuru mashya dushobora kumenya kuri iki kibazo wageze urwego urwo rwego rwose rwatuvugisha tukaba twayagarukaho mu makuru ya cataha. BTN TV mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda. Ndi Ndahiro Valensi Papi. Ni nyuma ya benshi mu baturage batuye n'abakora mu mujyi wa karere ka Rubavu bagaragaje imbogamizi zo kuba leta yo koreje nde yarafunzwe, kuri ubu ngubu baravuga ko ngo bashimishijwe no kuba yashyizwe indi hafi yayo. Twari twarahangayitse cyane, twe twarahangayitse cyane tujya gutega batwirukaho ngo mugende hariya batwiruka. Kuva leta yari ku bitaro byatubangamiraga, wavaga nk'ikigali ufite nk'akazigo kukageza ku soko bikakubera ikibazo, ariko ubu byadushimishije, mbese turishimye kuba batwegereje arete hafi y'isoko. Twavaga muri gare twikoreye ibase ku mutwe tukagera hano, mana twarushye twarushye icyo cyatubijije. Icyo gihe BTN TV iganira n'abaturage bayitangaje ko ngo bari kugorwa no kubona imodoka. Uva hano mu isoko nanone bwije bajya gutega ukabura imodoka, wagera no muri gare ntubone imodoka, si ikibazo se? Niko bimeze, biragoranye kuvana ibintu bijyana mu isoko bivana ku bitaro, biragoye. Ariko areta ikiri hano kwa Rujenda yahita abona umukarani agahita abona uburyo abizamura, kubera ko kubivana ku bitaro nta imvura iragwa, nta hantu wakugama. Ariko hano yahita yirukira ku mbaraza z'amazu z'abacuruzi bacururiza ibintu by'akabyugamisha, ariko ari ku bitaro ibintu bye biranyagirwa bitewe no kubura uko abigeza mu isoko. Kwewe ari nk'ibishoboka areta yasubira kwa Rujenda aho yahoze, cyangwa se bakayimurira cyaba kayishira ku musigiti. Twebwe nk'abaturage icyo twasaba ni uko batugarurira areta igasubiraho, kuko biratubangamiye. Cyaba cyiza areta isubiyeho, kandi nta mujyi uba utagira areta. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bagorwaga no kuva mu bice bigiye bitandukanye ngo bajya muri gare gutega imodoka. Byatuvunaga cyane, none buno turi gusohoka isoko tujya gutega. Ni ibintu byiza cyane bishimishije, bitewe n'uko mana ibyo perezida yadukoreye yadukoreye agashya, yaduhaye umwaka mushya muhire rwose, yakoze cyane. Kandi nkomeza kwifuriza nyakubahwa perezida wa Repubulika umwaka mushya muhire rwose, yaturishije iraha. Turi kuva mu isoko tukujya gutega, uri kubona ko turi kuza dukeye. Mu gihe twavaga muri gare tukaza ivumbi, ibintu byuya byatumishije, ubu ngubu turi kurya iraha, turi kuva gutega tuza mu isoko gucuruza rwose. Byadushimishije, mbese turishimye kuba batwegereje arete hafi y'isoko. Birabafasha iki mu iterambere? Biradufasha ko n'umuntu uzajya uva mu modoka azajya agera byihuse mu isoko, bityo tukabona umukiriya. Ubundi twirwaga twicaye twarabuze n'abakiriya. Ubwo itangazamakuru ryaganiraga na Dr. Kabanyesi, perezida w'inama njyanama y'akarere ka Rubavu, ku kibazo cy'ifungwa rya leta yo kwa Rujende, yagize ati: turumva nanone cyane ko ari ngombwa, ari n'ingenzi binihutirwa yuko iriya kiriya cyapa abaturage bahagarara bajya guhaha. Urabona ko ari hafi y'isoko rinini ry'aka karere. Ubu turi mu ngamba zo kureba uburyo kiriya cyapa n'ubundi cyashyirwaho, kigashyirwa ahantu hafi ya hariya ku buryo kitabangamira abaturage. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko leta ishyizweho bigiye kongera kubafasha kongera kwiteza imbere mu buryo bugiye butandukanye, ngo ari nako bateza imbere urwabibarutse. Jacques Twishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Aba baturage baravuga ko batewe impungenge zikomeye n'iyi nyubako yahoze ari urusengero rw'itorero ryitwa Evangelical Church and Ministries International. Urwo rusengero ngo rukaba rumaze imyaka n'imyaka rudasengerwamo, ku buryo rwashaje cyane ngo rukaba rwarateje n'umwanda muri aka gace. Duri kumwe n'abagizi ba nabi bagiye barwangiza mu buryo bukomeye, rukaba rushobora kuzagwa ku bantu bajya kurwugamamo, cyane cyane abana bato. Kuvuga ngo uru rusengero muri kubona hano ruteje ikibazo, kubera ko uri kubona nk'aba bana barahangaha bose, ubu imvura iguye babona rimwe bari kwirukankira, kandi uri kubona nta kintu kirufashe. Ubwo uri kumva umuyaga guje, babona rwose rubandarara ku bantu ugasanga bahasize ubuzima. Kandi ni ukuvuga ngo muri make iki kintu nta kintu kihamaze, kuko ntibakihasenye, ntibakigisengeramo hashize imyaka myinshi, cyarahagaze. Ni ikibazo cyane cyane n'umwanda, kuko uri kubona inzu z'abaturage zisa n'izisirimutse, baragerageje ariko uri kubona umwanda nirwo rwakomeje kwanduza ahubwo ikaritsiye. Urebye nk'umuntu mukuru ubona kiba giteje ingaruka nyinshi,
kuko cababandara isaha n'isaha kuko rwona ntabwo gikomeye impungenge kiduteje kiretse nk'ubu ngubu yenda kiramuse kiridutse kikaza kutubwira kubana impungenge meze n'yane z'abana dufite n'abandi kuko bakubajaga kugama kibaze dufite n'uko abantu bazagwa mu none se none ko atashobora ngo rusenye si bitewe n'uko babangamiwe n'inyubako y'urwo rusengero yashaje cyane ikaba igiye guhirima inateje n'umwanda kandi ikaba yarahindutse n'indiri y'abagizi ba nabi aba baturage barasaba ko inyubako yasenywa kuko ngo nta kihamaze dore ko ngita nagisengerwamo icyo twasaba ubuyobozi ni uko bakidukurira bakagisenya nanga si niba bafite ubushobozi bakaba bavugurura bakuba kurugezweho iki kizu gifite impungenge uri kubona ko gishaje cyane bagomba kugikuraho kugira ngo kitazaza kutuvira ku bana cyo bikoze abantu bashoboye kutuvugira batuvugira iki kintu bakagikura bafashe mba barukura mu batarukuraho bazadufasha ngo ntanga rwubake none kuri iki kibazo umuvugizi w'iritorero Evangelical Church and Ministries International Revela Pasteur Nemeya Bahizi Jean Baptiste nawe yemeza ko iyi nyubako yahoze ari urusengero yashaje koko kubera ko itagisengerwamo hagataho ngo bakaba bagiye kugisenya maze amabati ahabwa abaturage batishoboye bayasakaza ubwiherero bigiye ngo rusenya twe twavuganye n'ubuyobozi ko turari kuko twubaka urundi oya nta nubwo rubereye aho hantu rwose rurangiza tugiye kurusenya rwose dushireho urundi imana idufashe tubone ubushobozi muri iyi minsi ndabaraza kurukuraho turaza kurukuraho amabati turiho abaturage tuyafashisha baje kuyashyira kuri za toilette uretse kuba iyi nyubako yahoze ari urusengero yarashaje cyane ikaba itagisengerwamo ahubwo ikaba ishobora kuzagwa ku bantu baza kuyugamamo cyane cyane abana bato aba baturage baranavuga ko iyo nyubako yahindutse n'indiri y'ubukozi bw'ibibi ndetse ngo n'abajura bakaba bayihishamo maze bakambura abantu mu masaha y'umugoroba ni indiri y'abantu batera za kaci kubera ko nkabura iyo umuntu aciye ahangaha bwije ahanini nkamuna baba bibetse bihishe ugasanga bese bakugwarwa mikono ugasanga abasamanye nimwe baba bibereye kuko bameze kuri ya nyine ariko muri make ahubwo ni cyo guhombya abaturage nta kindi cyabavuga kimaze Gaston Nirembere BTNT.